Umusaza matabaro bonifasi w'imyaka 94 utuye mu mudugudu wa mfuna kagari ka gituzu murenge wa rukumberi mu karere ka Ngoma avuga ko amazi imyaka irenga 10 atabasha kwivana hari kubera imvune yatewe no kugwa naravunitse nituye hasi ngo hano mu rugo ngutwerwa bagahamagara nk'umuntu ufite imbaraga bakamfata mu maboko kajyana kanjyana mu nzu uriyama no kuriyama nyine bagashimika nkagende ngari matabaro bonifasi akomeza avuga ko nubwo yarasanzwe atishoboye iyi mvune yatumye arushaho kuba mu buzima bubi kuko n'isambu nto yarafite yari yaramaze kuyigabanya abana bi bwo kwacu no gutungwa n'abaturage nta kindi ndabura nkaryama isambu nari nyifite ni abana 8 bakavuga ngo mfite abana kandi umwana ntiyangwa no gutunga urugo rwe ngo tunye inda yanjye batunye n'abana be iyi mibereho mibiri yashimangirwa n'abaturanyi n'umugore we nyiramugwera Cesaria bemeza ko nta mikoro bafite yatunga uyu muryango ngo twibera hano gusuti abantu twabona abantu kadufungurira twajya ko dukura muratwe tukapfa kutoragura yaraguye aguye amagazi ahita hahera tuza duterura ndetse nubwo kugira abageze hanze ubundi ntiyageraga no hanze yabanje kumara nk'iminsi mu nzu kubwiherero hari igihe mza nkamutega nk'ikintu akituma cyangwa yabona umuterura akamujyana kwituma ataragwa yabashaga no kwihagurukira akaba yasharara n'utudusina akaba yagenda agahagarara impande y'umukecuru akavunagura nk'uduti tw'utwumbati buriya umuntu abaho neza ari uko afite amaguru afite amaguru mazima ukaba wajya guca n'inshuro iyo udafite isambura pagaza ariko iyo urebye ubona no guca inshuro atabishoboye nyukuri ya nyine yicariye buriya hari niho yirirwa yicariye umuvandimwe yacaho yigendera agakuha kamuha agaceri agafaranga agatakira mujya gushaka icyababeshaho icyo bahurizaho nuko uyu musaza n'umukecuru bashyirwa muri gahunda za leta zisanzwe zifasha abatishoboye kandi ubusonzi nta kindi mbona abandi bafashwa igihe bategetse bakanshaho bandeba ni ukureba ububabare bwacu uko tumeze rwose ureba uko tumeze se nawe nibyo ubwirwa uri kubirebera dukomeye iki munajya guca inshuro kwebwe tubona nawe yajya afata akabando nk'uko abandi bagafata nk'uko n'ubundi yagafataga bakamusubizamo nawe akajya afata amafaranga nk'uko abandi batishoboye bayafata hakuriye ubufasha nka leta ikareba rwose n'ubundi turabizi ko mureba kure mukamufasha bakamusubiza muri VUP akajya afata nawe ako kabando k'abasaza umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rukumberi mugabo Daniel avuga ko atahita amenya amakuru y'uyu musaza ariko kagiye kuyakurikirana hakarebwa uko yafashwa nk'abandi batishoboye ibibazo biriho nyine abantu batishoboye kare nuko bafite ubumuga niyo mpamvu aho na komite zibavugira n'ubuyobozi bukabafasha naho ubwo abari amakuru muduhaye hari abo tuba dusanzwe dufite ku rutonde rwa ntabwo none nahita mbimenya amazina icyo nzi nuko umuntu nk'uwo ugeze mu zabukuru yabaye afite abamwitaho abaturanyi barabigaragaza ibijyanye n'ubufasha umurenge utanga waba utanga ikijyanye na mitiweli cyo ntabwo ari nta nubwo ari ikibazo bukigo yabaye atanayifite n'ubu ubwo umuhaye amakuru umuntu yabirebaho uyu musaza matabaro bonifasi n'umukecuru we nyiramugwera Cesaria mu bigaragarira amaso uhereye ku nzu batuyemo ntacyo babona bakuraho amaramuko uretse abagira neza n'abana babo babatunga mu bushobozi nabwo budahagije gusa iyi mvune y'uyu musaza bonifasi ngo ntako atagize yivuze ariko ngo byaranze kuri wakifuza ko harebwa ku mibereho mibabayemo Jean Baptiste Nkurunziza TV1